Isashimwe bene data turabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turabakunda cyane, nicyo gituma tuba dushaka kubaganiriza ku ijambo ry'Imana kenshi uko tubishobojwe, kuko iyo ufite ibyiza wumva bisangira n'inshuti zawe. Ubwo tubazana ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo atari menshi cyane, ariko ni amagambo y'ingenzi. Ubushize twavuze mu ijambo ry'Imana ry'ubushize, haraho twavuze ku bijyanye n'uko ibintu bizagenda bikurikirana mu gihe kizaza. Haraho twakomeje yuko Yesu nagaruka aje kwigana itorero rye, ntabwo azagera hasi, ntazagera ku isi, ahubwo impande zavuga tuzamurwe tumusange ku gicu. Aho ngaho tuzaba imyaka 3 n'igice. Twavuze yuko icyo gihe muri iyo myaka 3 n'igice tuzaba dupimirwa imirimo yacu, hanyuma tugahemberwa nyine myiza twakoze, iyo twakoze mu nyungu z'Imana. None imirimo twakoze y'imfabusa mu nyungu zacu yose nta bihembo izabona. Ijambo ry'uyu munsi ni ijambo rigiye gusa nkaho ritinda aho ngaho, turi ku gicu, turi kumwe na Yesu, imirimo yacu iri gupimwa. Icyo gihe tuzahabwa amakamba bitewe n'imirimo twakoze, imirimo twakoze ihesha Imana icyubahiro. Uyu munsi rero ijambo ry'Imana ry'uyu munsi tugiye kuvuga ku amoko y'amakamba abakijijwe cyangwa se itorero ry'Imana abazaba bageze aho ngaho, amoko y'amakamba azatangwa icyo gihe, niyo tugiye kuvugaho uyu munsi. Tugiye gusaba umukozi w'Imana mbere yuko twinjira mu ijambo abanza asenga Imana. Kadusenge. Mwami Imana yacu, uyu ni wa mwanya mwiza, ni wa mwanya dukunda, ni wa mwanya ukomeye, umwanya w'ijambo ryawe. Uyu ni umwanya utwungura, uyu ni umwanya twigiramo by'ubwami bw'ijuru. Uyu ni umwanya mwiza, niyo mpamvu tuwinjiramo kandi tuwubashye cyane. Tubanza no guca bugufi kugira ngo tubanze tubabarirwe ibyaha byacu. Mwami Yesu, banza utweze udutunganye, amaraso yamenekeye ku musaraba w'Igorigota, abana dukore ubwandu bwose twagaragaraho Mana, kugira ngo tubashe kuvuga utwishimira. Kimara kutubabarira uduterane natwe, abari udusobanurira ijambo ryawe Mwami, kuko ijambo ryawe niko kuri, kandi ukuri ni wowe ugufite Mwami, kuko ni we kuri. Ngwino dusobanurire, ngwino usobanurire mu bwoko bwawe icyo ushaka kuvuga kuri uyu munsi. Twebwe duciye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru Mana. Tuguhaye umwanya wa mbere muri iki cyicaro, ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rishyirwa hejuru. Reka natwe dufashwe nkuko n'abateze amatwi bari gufashwa, twese twunguke, ijambo ryawe ritwungure ubwenge, tugire byinshi twunguka byo mu ijambo ryawe. Urakoze rero, ngaho Mana, ngwino ukore byose nk'Imana, ngwino uvuge twumve, kandi utanga umugisha Mwami ku bafite inzara n'inyota byo kumenya ukuri. Abo Mwami ubaha umugisha, kuko ntabwo umuhati waba ari ubusa. Abakunda ijambo ryawe ubaha umugisha, abashishikariye kurigeza ku bandi nabo ubaha umugisha. Reka Mana, abari mu ruhande rwawe bajye bahabwa umugisha, kandi abatarajya mu ruhande rwawe Mwami bashishikarize bateremo inzara n'inyota, kugira ngo bahindukire bavuke ubwa kabiri nabe bajye mu ruhande rwawe Mwami. Urakoze rero, twebwe duciye bugufi mushyirwe hejuru, icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Mbere yuko twinjira mu ijambo, ndashaka gusobanura ibintu bibiri bitandukanye kugira ngo mubashe kumenya isano cyangwa se uburyo bitandukanye. Hari intebe y'imanza ya Kristo, hakaba n'intebe y'imanza Imana izaba yicayeho icira abanyabyaha urubanza rwo kurimbuka, kuko bazaba bagomba kurimbuka. Nyuma y'imyaka 1000 Yesu azamaze ku isi ategeka, hazabaza noneho intebe y'Imana yo guca imanza ku banyabyaha banacirwaho iteka nyine.
ariko uyu munsi tugiye kuvuga intebe y'imanza ya Kristo. Ntabwo ari intebe yo gucira abakijijweho iteka, kuko nta teka bazacirwaho, ahubwo ni intebe Yesu azaba yicayeho ari gupima cyangwa se ari gusobanura, mbese buri wese amwereka imirimo yakoze, ashima ibyiza byakozwe, ushimwa agahabwa n'amakamba. Intebe y'imanza ya Kristo itandukanye n'intebe y'imanza z'abanyabyaha. Ubwo tugiye kureba noneho ibizakorwa icyo gihe imbere y'intebe y'imanza ya Kristo. Ari nabwo tugiye kubona nyine amakamba azahabwa abantu bakijijwe icyo gihe, nyine bazabageza aho ngaho, cyangwa se itorero rya Kristo. Abazahabwa amakamba bazahabwa amakamba tugiye kubona mu kanya, ariko reka nsaba umukozi w'Imana asome hamwe gusa, ibindi agenda bisobanura uko tugenda twigira imbere mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu Bakorinto ba mbere igice cya 9 umurongo wa 25. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umuntu wese urushanwa yirinda muri byose, abandi babigenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika. Ikamba ritangirika. Amina. Tugiye igane ubwo n'ubwoko bumwe bw'amakamba azatangwa icyo gihe. Mu by'ukuri hazatangwa amoko 5 y'amakamba, niyo tugiye kuvuga mu kanya gatoya. Tubonye ko hari ikamba ritangirika, iryo ni irya mbere. Ubwo irya kabiri ni ikamba ryo gukiranuka. Irya gatatu ni ikamba ry'ubugingo. Irya kane ni ikamba ry'icyubahiro. Irya gatanu ni ikamba ry'ibyishimo. Amen, amen. Ikamba ritangirika babanza kutubwira ko nyine bisomwa, dushobora kubibona hariya mu Bakorinto ba mbere ibice 9 umurongo wa 25. Ikamba ryo gukiranuka ushobora kubibona muri Timoteyo wa kabiri ibice 4 umurongo wa 8. Ikamba ry'ubugingo ushobora kuribona mu Byahishuwe ibice 2 umurongo wa 10. Ikamba ry'icyubahiro cyangwa se ryo guhabwa icyubahiro ushobora kuribona muri Petero wa mbere ibice 5 umurongo wa 4. Ikamba ry'ibyishimo cyangwa se kwirata ibyishimo utewe, mbese ikamba ryo kugira ibyishimo bitewe n'umurimo wakoze uhembewe. Ushobora kuribona mu Batesalonike ba mbere ibice 2 umurongo wa 19. Aya makamba uko ari 5, buri kamba ryose rizaba rifite impamvu umuntu arihawe. Ntekereza ko ruzabona yenda amakamba yose birashoboka. Birashoboka ko umuntu yabona amakamba yenda 3 muri aya 5. Birashoboka ko umuntu yabona ikamba rimwe bitewe n'ukuntu twakoze cyangwa se twitwaye imbere y'Imana muri iyi si. Ari nayo mpamvu nyine burya dukwiye kwitonda. Buri munsi Imana iguhaye ntukwiye kuwupfusha ubusa, kuko iyo umaze gukizwa, ubundi burya iyo umaze gukizwa Imana ishatse yaguhamagara ugataha. Ariko impamvu itaguhamagara nuko haba hari imirimo igutegerejeho. Burya niyo mpamvu tudapfa, kabyite gupfa. Niyo mpamvu tudapfa nuko haba hari imirimo yindi tugifite gukora imbere yacu mu buzima bwacu, kandi umurimo wawe Imana yakugeneye nta wundi wawukora mu mwanya wawe. Ari nayo mpamvu nyine burya mu gihe imirimo yo gukorwa yawe igihari ntacyo waba, nta wakwica, nta wakuvana kuri iyi si utarangije imirimo yose Imana yaguteguriye. Ariko hamwe n'iyo mirimo hari n'ubugingo bwacu tugomba kubumbatira cyangwa se
gufata neza, tukagenda twubaha Imana, tukitwara mbese nk'abantu koko bashaka amakamba. Ubwo rero ikamba rya mbere ikamba ritangirika rya mbere twabonye narigeranya tuvuge nk'umwatlete cyangwa se babandi barushanwa mu kwirukanka. Barya abantu burya ntuzabone birukanka gusa, burya birukanka bitewe cyangwa se bivuye ku kuntu bitwaye, bakarinda ubuzima bwabo, ntibajya mu bisindisha, ntibajya mu bintu bibaca intege bindi bibagabanyiriza imbaraga, bakarya ibyo kurya bibaha ingufu byiza, bakakora n'imyitozo, bakirinda ibintu bimwe na bimwe byatuma bazaseruka nabi mu marushanwa. Burya ntuzabone yirukanka ngo ubone abaye wa mbere, hari byinshi biba byakozwe mbere y'icyo gihe kugira ngo yirukanka arusha abandi, atanga abandi bose. Burya biba byavuye mu bintu bitandukanye yakoze, arinda ubuzima bwe, abufata neza, akora imyitozo ya ngombwa izashyigikira igikorwa agiye kujyamo. Noneho ku munsi wo kurushanwa ukabona ni igitangaza nyine uwo muntu, kubera ko yumviye inama z'abamuyobora, abajyanama be, ko babimutoza, mbese akabyitwaramo neza. Abatoza ibyo inama bamugiriye yagiye azubahiriza, noneho bituma mu marushanwa aseruka neza, abo mbere cyangwa abo kangahe bitewe n'ukuntu nyine yitwaye. Ubwo rero natwe mu buryo bwacu bwa Kristo, natwe burya hagomba kubaho ikintu cya discipline, cyangwa se discipline umuntu yavuga ko uburyo bwo kwirinda, uburyo bwo kumenya kubaho umuntu yubaha Imana, yigengesera, mbese wirinda gukora ibintu byakwicira irushanwa ryawe, mbese ukamenya kurya byiza ubwo ni ijambo ry'Imana, kandi ukarya kenshi ijambo ry'Imana, ukabaho nk'umuntu mbese udashonje mu ijambo ry'Imana, ukirinda ibintu byaguteza uburwayi, ukirinda ibintu byatuma uba umunyantege nkeya mu rugendo cyangwa se muri iyo gahunda nyine. Burya tuzahembwa bitewe n'ukuntu twitwaye, twitoje, kuko agakiza tukabona ku buntu kubwo kwizera, ariko amakamba nayo tuzaba twakoreye. Nta muntu uzabona ikamba atarikoreye, nta n'uzaryimwa yarikoreye, kuko Imana ni juste. Ubwo rero ikamba ritangirika rizahabwa abantu bagize discipline mu gakiza, abantu bitwaye neza mu gakiza, abantu bagize ubuzima mbese bariho mu buzima, bazi ko hari ikintu kigamijwe imbere, buri munsi bagakoma hagati bakavuga ati nitware gutya kuko imbere bizaba bimeze gutya. Mbese ugahora witwaye neza nk'umuntu uzagira igihe ukajya mu irushanwa ugaseruka. Ibyo ngibyo bigatuma uhora umeze winyegesereye. Uwo muntu azahabwa ikamba ritangirika. Irindi kamba twabonye ni ikamba ryo gukiranuka. Twayibonye ni ikamba rizahabwa abantu babayeho mu buzima bwo gutegereza Yesu, muri bo bafitemo igitekerezo gihoraho cya buri munsi cyuko Yesu umunsi umwe azagaruka. Ukabyuka wibuka ko Yesu azagaruka, ukirirwa imirimo yose uri gukora ku manywa, yenda uri kwiga cyangwa se uri mu kazi, cyangwa se uri muri business yawe, cyangwa se uri mu ngendo, cyangwa se mu murimo w'Imana. Ibyo ukora byose agatima kakajya gakomozaho wibuka yuko umunsi umwe Yesu azagaruka. Ari nabyo Yesu yavuze ati muhora mugize gute, muhora mwiteguye. Ubundi buryo umuntu yagombye guhora yiteguye umunsi ku wundi, nubwo utanapfa ariko guhora witeguye ko anytime, igihe icyo ari cyo cyose impanda ishobora kuvuga.
Ubwo kubaho muri ubwo buryo bituma habaho mbese kwirinda no kuvuga uti nta wamenya n'ubu Yesu wabona aje hakaba ibintu byinshi wigomwa ikindi kandi ukaba mbese ukirinda ibyaha bijya guhuza n'ahandi twabonye mbese ugahora utegereje wumva impanda yavuga guhora wumva impanda yavuga nibwo buryo bwiza bundi bwo gutegereza Yesu kuko ntabwo akwiye kubaho igihe wumva ko atakije ntakije turabona yatinze umuntu uzahabwa ikamba ryo gukiranuka ni wa muntu uhora afite ku mutima yuko Yesu igihe icyo ari cyo cyose wabona aje kandi akaza noneho akubona neza abona ko witwaye neza kuko azaza nk'umujura ngo azaza atunguranye nk'uko umujura atungura nyir'inzu guhora umuntu azirikana ko Yesu azaza bimufasha kumwitegura gukiranuka ikamba ryo gukiranuka guhora utegereje Yesu kandi ukumva utamuhemukira gutegerezanya kwirinda cyane kuko ko ari utegereje nk'ubaje yasanga bimeze gute ubu Yesu aje agasanga ndi muri ibingibi ni nka kumwe umukobwa aba yarasabwe yaranakowe niba afite fiancé ategereje ubukwe mu by'ukuri umutima we uhora kuri wa wundi ni ukuvuga ngo abandi ku mpande bose ntacyo baba bakivuze ahora atekereza fiancé we atekereza iby'ubukwe atekereza imyiteguro y'ubukwe umutima ukabura aho ngaho aho rero naho bijya gusa uhora utekereza ku mukwe Yesu wagukoye amaraso noneho umutima wawe ukaba aho ngaho ukumva utegereje wa munsi ukaba umwizerwa ku mukwe wawe kuba umwizerwa kuri Yesu ukavuga uti n'ubu yaza kandi aramutse aje ndumva ari okay nta kibazo yasanga ameze neza ikamba rya gatatu ni ikamba ry'ubugingo ikamba ry'ubugingo kuri iyi si buriya hari abantu babayeho mu buryo budasanzwe hari abantu navuga ko batanze ikiguzi cy'ubuzima bwabo abantu bahowe Imana abantu bemeye gupfa kubera kwemera Yesu kwanga kumwihaka bakabizira nk'intumwa za Yesu tutagiye kure no mu Ruganda hari abo twumva nabo bemeye gupfa tuvuge nka Petero yavuze ati ndabizi mugiye kumbamba mwabivuze ariko ngiye ntimumbambe nk'umwami wanjye mumpagaritse nk'uko mwabambye umwami wanjye ngiye muncurike kuko mumbambye mpagaze nabanigiranije nawe ngiye muncurike mumbamba ariko incuritse urumva nk'uwo yavuze ati ubuzima bwanjye ndabutanze kabisa bambambe ndetse banancurike ku bwa Yesu ntabwo ngundira ubuzima bwanjye ni mumbambe ariko muncuritse abantu bagiye bapfa gutyo bagapfa bagatanga ubuzima bwabo muri ubwo buryo bagapfa mbese bagataha binyuze mu rupfu rwo kwitanga cyangwa kwanga kwihakana Yesu cyangwa se kwanga gukora ibibi mbese bari gukangishwa gukora mbese udakora icyo urapfa nawe bavuga ku bwa Yesu nemeye sinkikora nishaka mfe bakakwica gufata mbese gukora ikintu kwanga kunyuranye n'ijambo ry'Imana kwanga kwihakana Yesu kandi ubona ko bishobora no kukuviramwo urupfu abo bantu bazapfa gutyo cyangwa se bapfuye gutyo bazahabwa ikamba ry'ubugingo aho harimo n'abandi nk'abana baguye muri Uganda n'abandi baguye ahandi n'ubu wenda baracyapfa hari abantu batotezwa kurinda bapfa mu bihugu bitandukanye abo bose bapfuye gutyo bakicwa gutyo kubera Kristo bazira impamvu y'Imana bazira ko bemeye Yesu bazira ko banze kwihakana kwemera kwabo abo bantu bose bazahabwa ikamba ry'ubugingo hari n'abandi bantu ntabwo twasoma muri Yakobo igice cya 12 hari n'abandi bantu nyine bemera bakageragezwa bagahangana n'ikigeragezo ubuzima bwabo bwose cyangwa se igihe kirekire bakemera rwose gutotezwa no kubabazwa no guhemukirwa n'iki abantu nabo bazahabwa ikamba ry'ubugingo ikamba rya kane ni ikamba ry'icyubahiro ikamba ry'icyubahiro ni ikamba
ryagenewe abantu bakoreye Imana, abantu bakoreye umwami Yesu full time, igihe cyabo cyose. Abantu biyeguriye umurimo w'Imana igihe cyose. Abantu bemeye kureka ibyabo. Hari abantu bataye ibyabo. Wavuga ingero nyinshi. Nk'abamisiyoneri bati ibihugu byabo, bagata igihugu cyabo, bagata imiryango yabo, bakavuga ati ngiye muri Afrika, ngiye ahangaha naha kubw'umurimo w'Imana, neme gusiga ibindi byose, ngiye kuvuga ubutumwa bwiza. Aha naho bamenye ijambo ry'Imana, aha naho bamenye Yesu, aha naho babwirwa ubutumwa bwiza. Umuntu agafata icyemezo akareka ibindi byose. Bazabwa ikamba ry'icyubahiro. Abo kandi harimo n'abandi biyeguriye Imana, tuvuge nk'umuntu akaba avuga ati ngiye ubuzima bwanjye bwose ngiye kuba umukozi w'Imana. Mvuye muri politike, mvuye mu kazi kampembaga menshi, mvuye mu bucuruzi ndetse ibindi byose, ngiye mu murimo w'Imana full time, igihe cyose nzaba ndi mu murimo w'Imana. Igihe cyose uretse igihe aryamye, uretse ubundi akaba ari mu murimo w'Imana. Abatekereza agatekerezo akaba ari gupanga uburyo azakora umurimo w'Imana. Waba uri mu bandi mugana ukumva uri gutekereza gahunda y'umurimo w'Imana. Muri wowe ukumva harimo ijambo ry'Imana, muri wowe hakaba harimo ishyaka ryo kuvuga ijambo ry'Imana, cyangwa se ukaba uri muririmbyi muri korali yawe, cyangwa se mu itorero ryawe ufite umurimo uyu n'uyu wiyeguriye, kuba umuvugabutumwa igihe cyose ukaba uri kugenda uvuga ubutumwa bwiza, kuvuga icyapa ukavuga uti ngiye kuba pastor cyangwa se padiri, cyangwa se ngiye mu murimo w'Imana, nta bindi nshaka kujyamo, ibindi byose ukabihagarika. Ushobora kubikora utahembwa, nta n'umuntu ukwitayeho wenda wundi, uri mu muhamagaro. Imana ikakubeshaho. Abantu benshi bakorera Imana, burya Imana ibabeshaho, nta mishahara baba bafite benshi. Abahembwa se menya ko ari benshi cyane. Ni Imana itabura uko ibigenza. Imana itabura uko ibigenza, ntabwo wapfa, ntabwo wabura icyo urya. Iryo jwi waryumvise, waryumvira ntacyo waba. Utabyijyanyemo, wumva bikubyiganamo, wumva muri wowe harimo kureka byose, gukora umurimo w'Imana, kuba ubarizwa mu murimo w'Imana gusa, kumva bikurimo kandi atari ibintu byo gushakisha cyangwa se abantu baguhata, ukumva uri kubyijyanamo cyangwa se uri gusunikwa ubikunze, nta mibare irimo, utareba inyungu, nta nyungu, utabanje ngo ubishushanye, wowe wicara uvuga uti ariko wakora ibintu buri hari ikintu nazageraho. Kumva ijwi gusa ukumva urabikunze, ukabikora ubikunze kandi ukabikora mu kwihangana. Ushe mwarabivuze gukora Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye, kandi bisaba kwihangana. Gukora umurimo w'Imana igihe cyose kandi bikurimo, utaruguhatiriza, aho gumva ubikunze, ukiyegurira umurimo w'Imana, ukaba mu bihe by'umurimo w'Imana gusa, ibitekerezo byawe ugasanga biri gushakisha uburyo wakora umurimo w'Imana neza kurushaho. Aho uri hose aho ukumva uri gutegura ijambo uzavuga ejo, haba kuri social media cyangwa se n'ahandi, kuri wowe ukumva harimo gahunda z'umurimo w'Imana ziri kubyiganamo, ugahora mbese mu bihe nk'ibyo ngibyo, mbese nta n'umuntu ukureba, nta bayobozi bawe wenda bakuri inyuma babigusaba, uri wawe mu rugo ukumva ukabona ugiye gutegura ijambo ry'Imana, ukumva bikujemo, ukumva ufite gahunda yo gusura abarwayi ejo, nawe n'umurimo w'Imana, ukumva ufite impano, mbese ukumva hari impano ikurimo iri kwaka rwose, ukumva iyo mpano iri kukubyiganamo. Ibyo bintu bimeze gutyo rero, abantu bameze batyo bafite umutima, burya Imana ikorana n'umutima kurusha yenda n'ibikorwa. Hari n'abantu yenda bafite impano yo gusenga, akaba afite muri we guhora asengera yenda abakozi b'Imana cyangwa asengera abarwayi, yenda ari niwe mu rugo, akaba muri ubwo urumva nta bantu benshi bamubona. Kuba muri icyo gihe cyo gukora umurimo w'Imana w'amasengesho iwawe mu rugo, yenda nta n'umuntu ubizi, full time, donc igihe cyose uri mu gusengera abantu, kuba ufite umutwaro wo gusengera igihugu, ufite umutwaro wo gusengera umurimo w'Imana, ufite umutwaro wo gusengera abadakizwa, ufite umutwaro wo gusengera ahantu habuze amahoro ku isi, ufite umutwaro wo gusenga
ngo ibyorezo biveho. ibyorezo biveho. Akenshi nta bantu bakubona yenda, ariko iryo shyaka ufite ry'umurimo w'Imana wa buri gihe, iryo shyaka ufite wumva rigurumana muri wowe kandi ukarishyira no mu bikorwa utarindiriye ko abantu banabibona, ibyo bintu byo Imana ibibibona, abo bantu bazahabwa ikamba ry'icyubahiro. Ikamba rya nyuma navuga ko amakamba ari 5. Ikamba rya nyuma ni ikamba ry'ibyishimo. Imana ikaguha ikamba ry'ibyishimo. Bibiri ivuga ko ngo abo bantu bazahabwa iryo kamba ngo bazirata nyine uwo munezero. So kwirata byo gusuzugura abandi, ahubwo ni nk'ako kuvuga ngo uwirata yirate ko yamenye Yesu. Kwirata ibyishimo bituma wumva ushimishijwe n'igihembo wabonye kandi ko no kumva ibyishimo. Ese umuntu agwaye ibyishimo no gutana kwirata ibintu bihagije ibyishimo. Iryo kamba ry'ibyishimo twabonye ko twahasomewe ntabwo masubiramo, ariko buri mukristo wese azahabwa ikamba ry'ibyishimo. Ni ukuvuga ko umuntu wese uzajya mu ijuru azaba afite ikamba ry'ibyishimo. Yenda andi makamba arashobora kurutana, ariko iri ke turihuriyeho twese. Umuntu wese uzaba ari mu ijuru azaba afite ikamba ry'ibyishimo. Ibyishimo kubera iki rero? Ibyishimo kuko umukristo ukijijwe by'ukuri ni wa muntu uba ufite muri we kumva hari umuntu yazana kuri Kristo, kumva ufite inzara n'inyota byo kugira umuntu nibura umwe uzana kuri Kristo, kumva ufite inzara n'inyota byo kugira abantu bwira ijambo ry'Imana. Iyo nyota imeze gutya rero, kuko kuzana umuntu kuri Kristo nibyo bihesha nyine iryo kamba ry'ibyishimo, umunezero. Iryo kamba rero n'uvanga umukristo nyakuri wese yagombye gushaka uburyo agira abantu azana kuri Kristo. Nubwo bataba benshi kuko impano zacu ziratandukanye, ariko nibura ukumva ufite ishyaka ryo kuzana umuntu kuri Yesu agakizwa, uwo muntu agakizwa nawe. Cyangwa ukabigiramo uruhare uburyo umuntu akizwa. Hari umuntu ushaka gukizwa kubera ko arebye imbuto zawe, akurebeyeho ibikorwa byawe, akumva kunza Imana, akumva kunza ibintu by'Imana agakizwa. Ugura muzanye mu wundi buryo, ntumubwirije ariko abwirijwe n'ingeso zawe. Ibyo nabyo bijya bikora cyane. Kandi impamvu ari ikamba ry'ibyishimo, uzarebe umuntu yavuze ubutumwa abantu bakihana, ni umunezero mwinshi cyane cyane. Hari abantu kandi iyo umunyabyaha umwe yihannye mu ijuru impundu ziravuga, haba umunezero. Uwo munezero mu ijuru babonye icyo gihe, cyangwa se ubundi bakora bafite umunezero. Ariko icyo kintu kiba kibaye mu ijuru cy'umunezero mwinshi, banze icyo bakubikiraho. Ariko kwase hari icyo umwuka mbwiye, impamvu buri wese uzagera mu ijuru azahabwa iryo kamba ry'ibyishimo, nuko muri babandi bihana bagatuma nyine iryo kamba umuntu ari haba, nawe nyirizina hari umwanya wagize wo kwihana no guhindukira. Wowe ubwawe wabigizemo uruhare, nawe kwihana ugahindukira umwana w'Imana. Urumva nubwo wenda hari wakubwirije ukihana, ariko nawe icyo gikorwa ukoze cyo kwemerera umwuka wera ukihana ukaba umwana w'Imana, icyo kiguhesha iryo kamba ry'ibyishimo, kuko ni wowe ubikoze. Kuko hari abo tubwiriza bakanga, ariko noneho niba ufashe icyemezo ukavuga ati ngiye kwakira umwami Yesu, ngiye gukizwa mba umwana w'Imana, uko gukizwa kwawe nawe ubigizemo uruhare. Kuvuga ngo uwahinduriye benshi gukira, nawe ubigizemo uruhare kwihindura umukiranutsi, kubera ko urabyemera, kubyemera. Bya byishimo bibaye mu ijuru by'uko ukijijwe, nawe ubigizemo uruhare. Ni nayo mpamvu iryo kamba ry'ibyishimo nyine ugomba kurihabwa. Ikindi kandi no mu kanya wabikomejeho, iyo dusomye muri Yohana 15:16 tubona yuko dukwiye kwera imbuto. Nuba iyo ukijijwe byonyine biramenyekana. Noneho no gutagira umuntu buriza ijambo ry'Imana, ariko amenya ko wakijijwe byonyine ubutumye hari abantu bategereza kuri Yesu neza, bakabona wahindutse. Nabwo ni ubutumwa wahindutse. Abo mwakoraga ibyaha bamenya ko bavuyemo, abantu bakijijwe bishimiye ko hari undi waje. Urumva uvuza ubutumwa mu buryo
iyo butavuga amagambo uhinduka kwawe kubaye ivuga butumwa hari umuntu ushaka gusubira kuko yako kanaka nawe yakijijwe da kanaka yakijijwe akavuga ati nange ngiye gukiza urumva ko niba uriya akijijwe nanjye n'ukuntu nari muzi nanjye ngiye gukizwa ubwo nyine ukavuze ubutumwa. amen. Mu gusoza abatwumva mushobora gusoma ku Bakorinto ba mbere igice cya 4 umurongo wa 5 ariko reka dusoreze kuri iri kamba rya nyuma y'ibyishimo. Ubundi mu by'ukuri iyo umuntu ari mu Mana neza no muri Yesu usanga afite ibyishimo. Yego. Ibyishimo ukabona umuntu w'umukecuru w'umukene ukijijwe ukabona arishimye cyane. Ukabona umuntu ufite ubuzima bugoye ukijijwe ukabona hari ukuntu yishimye. Ariko rero umuntu yenda udakijijwe kandi ufite amafaranga menshi ukabona ntabwo yishimye. Nubago ibyishimo dusa nkaho bitangira n'ubundi muri iyi si. Kandi niyo ukijijwe nkuko bivuze mu kanya cyagiye ugikizwa ako kanya ugikizwa wumva muri we hajemo ibyishimo. Ibyo byishimo biragukurikirana ni nabyo mu ijuru Imana izongera kuba inshuro nyinshi cyane. Ariko mu by'ukuri umuntu ukijijwe arangwa n'ibyishimo. Niyo mpamvu iyo umuntu yakoze icyaha nubwo yaba akijijwe ibyishimo Imana irabimwaka. Ibyishimo ni ikimenyetso cy'uko umuntu afite ubusabane n'Imana. Kandi ntuza twageze hari ahantu ngo tuzaturi kumwe nayo tufite ubusabane n'Imana dufite ibyishimo bitagabanije ibyishimo byuzuye kandi ibyishimo bya buri munsi. Muri iyi si uyu munsi ushobora kwishima ejo ugasanga ntiwishimye. Ushobora kwishima mu gitondo mu masaha 8 ugasanga ntiwishimye. Ariko hariya hantu tuzatwishimye iteka ryose. Ibi byishimo rero bene data nibyo tubakumbuje. Uyu munsi ushobora kuba guca mu buzima bugoye, ushobora kuba utishimye, ushobora kuba urwaje, ushobora kuba urwaye nawe yenda ubwawe, ushobora kuba wapfushije cyangwa se umuntu wapfuye w'inshuti yawe. Ibyo byose ni ukuvuga ngo muri iyi si harimo imvange ariko mu ijuru nta mvange zizabayo. Ibyo byishimo rero ndagira ngo ibyo byishimo tuzahorana iteka ryose. Mwene data ndabikwifurije kandi kugira ngo uzabibone nuko uyu munsi wemera Yesu Kristo ukayemera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ibi byishimo ikamba ry'ibyishimo tuzaturihuriyeho twese mu ijuru. Abaza bafite ikamba ritangirika bakagira no gukiranuka n'ibyo gukiranuka n'iby'ubugingo n'iby'icyubahiro bazagira n'ikamba ry'ibyishimo. Ariko nibura ikamba ry'ibyishimo nibura uzarigire kuko iyo umuntu wese uzaba yagezeyo azaba rifite. Ariko nakwifuza yuko wabona n'aya makamba yandi. Aya makamba uko ari 5 ndayakwifurije mu izina rya Yesu. Amakamba igihe azaba atangwa ndakwifuriza kuzabona amakamba yose. Kuko utayabona yose birashoboka. Twavuze uko abazayabona ni bande twabisobanuye. Birashoboka yuko bitwaye nkuko ijambo ry'Imana ryatubwiye wazabona amakamba yose Imana yabikiye abayubaha. Tujye gusenga Imana. Ariko mwene data ngukumbuje ijuru, ngukumbuje kuzaba uri imbere y'intebe y'Imana ya Kristo udatsinzwe n'urubanza rw'imirimo wakoze, aho imirimo yawe yose iri gushimwa maze ubona amakamba yose nkuko Imana yagennye. Reka dusenge. Mwami Imana urakoze cyane kubw'ijambo ryawe ryiza utubwiye. Iri ni ijambo ryiza. Ini ijambo ryiza ni ijambo ridukumbuje iwacu, ni ijambo aritunejeje abakumenye Yesu abakwakiriye nk'umwami n'umukiza ubugingo bwabo. Iri ni ijambo rinejeje kumva ko tuzahembwa tuzambikwa amakamba ni ibintu bitunejeje. Icyampa abantu bakabyumva kandi bakabibamo. Icyampa abantu bagatangira kuba muri ubu buzima bwiza tuzagira bakiri na hano. Icyampa batarakwakira bakakwakira kugira ngo nabo bazabe muri uyu munezero kubera ko uyu munezero udasanzwe. Niyo mpamvu rero nsabye mwami kugira ngo ababikiwe iryo banga bafite iryo banga bagendana yo kuba ari abana bawe Imana ubahe kwihangana kubera ko ibyo ducamo ku mugabo wabivuze ni byinshi. Ibitubabaza ni byinshi, isi rimwe imvange. Ariko Mana uduhe guhagarara neza tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, ahubwo duhe gushikama
uduhe mwami kurwana intambara nziza ngo turi mu irushanwa kandi tugomba gutsinda kugira ngo tuzahabwe amakamba. Urakoze kubwira ijambo ryiza utubwiye Mana, urakoze cyane, urakoze kuko ijambo ryawe turarikunda kuko ni ijambo ridukomeza mu by'uru rugendo. Ibi ni ibyo kurya by'ubugingo. Urakoze ko wongeye kutugaburira, urakoze ko wongeye kudukomeza Mana mu by'uru rugendo, ngo biradufashije. Ibi ngibi bituma mwama bakumenye turushaho kunezerwa, tukabona ko dushonje duhishiwe kubera ko imbere yacu ari heza. Urakoze Mana mutanga bugingo, urakoze gitare kisungwa n'amahanga, ngakomeza gufasha bakumenye Mana, kandi wongere n'umubare mwami wakumenya kugira ngo mwami uyu munezero uzabonwe na benshi. Urakoze rero duciye gufite urakubashye, reka icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amina. Imana ibahe imigisha bene data. Amina. Mu izina rya Yesu. Amena.